Yes, none nje guha ikaze nanone kuri Mansa Musa TV. Iyi ngiyi ni stade ikomeje kuvugisha abatari bakeya amagambo hirya no hino mu bihugu byo muri Afurika, bitewe n'uburyo iyi stade yubatswe mu gihe gitoya kandi ikubakwa neza cyane. Ni stade iri muri stade 10 za mbere ziyoboye hano ngaha muri Afurika. Iyo nta yindi rero ni Stade Amahoro. Iyi stade benshi umunsi ku wundi bakomeje kugenda bayigarukaho bitewe n'uburyo iteguye neza, uburyo yubatsemo. Ese ubundi iyi stade yatwaye akayabo k'amafaranga angana gute? Stade Amahoro, ese wowe tugiye kubana muri iki kiganiro, aho uherereye wabashije kwinjira muri iyi stade? Hari match n'imwe warebeyemo? Duhure muri comment utubwira nimba rwose iyi Stade Amahoro nawe warayinjiyemo, hari match wayirebeyemo, utubwire uburyo uyibonamo imbere hayo, uburyo iteguye neza cyane, ku buryo iyi ari stade iza ku mwanya wa kane muri stade zihenze cyane hano ngaha muri Afurika kandi nziza cyane. Urumva yuko irabikwiye kubera yuko ni stade rwose yubatse neza hejuru, ikikiye stade iremye cyane, ku buryo iki ngiki ari igikorwa umunsi ku wundi bashimira Nyakubahwa Paul Kagame yatugejejeho igihugu cy'u Rwanda, kubera yuko ntabwo twari kuzapfa tubonye stade rwose yakishimirwa n'abatari bakeya, yewe ibihugu by'amahanga bikandika ibinyamakuru kuri iyi stade bitewe n'uburyo ikozemo. Ni stade rero inezeza abatari bakeya hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda, yewe buri umwe wese agiye kuyireberamo umupira bitewe n'uburyo yubatse, imyanya yayo imeze nk'izamuye, ababasha kureba ikibuga neza kandi abasha kubona buri umwe wese uri mu kibuga. Ni stade rwose yubatse ku buryo butangaje, stade y'amateka, stade rwose ishimishije Nyakubahwa Paul Kagame yatwubakiye. Ni stade rero yatwujurije mu mwaka washize, ni stade na n'uyu munsi ikomeje kuvugirwaho amagambo atari makeya, bibaza ese ubundi ko igihugu cy'u Rwanda umunsi ku wundi cyubaka ibikorwa remezo, ibi ngibi ni iki kibibatera, ni iki kibambika imbaraga kubona amanywa ijoro umutungo kamere w'igihugu cy'u Rwanda uba ujya hejuru, ndetse ibindi bihugu byohi imitungo yabo ibyo ikaba ihora hasi, iterambere riri hasi, ariko hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda uko bwije n'uko bukeye, amanywa ndetse n'ijoro, iterambere rikaba rijya hejuru. Ibi ngibi rero reka turebe icyo ibihugu bimwe na bimwe bibivugaho cyane, usibye yuko tugiye kwibanda kuri iyi stade iherutse kuzura hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda, ikomeje kuvugisha abatari bakeya amagambo, ni Stade Amahoro. Ese koko nawe iyi stade waba uyizi? Nimba hari icyo uyiziho, gira icyo utubwira rwose, duhurire muri comment nk'uko nabikubwiye. Iyi stade rero Amahoro ni stade iberamo match kandi zikomeye z'amakipe akomeye hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda, nyine amwe wumva bavuga ngo ni ya makipe rwose yihagazeho nka za Rayon Sports ndetse n'ikipe za APR FC. Ni stade nabwo iberamo inama nyinshi cyane cyane za nama ziba zitabiriwe n'abantu benshi bagiye batandukanye, za nama biba ngombwa ko batumiramo n'abaturage iyo bashaka kuyikora ari inama yiyubashye, bakorera mu iyi stade. Ngira Stade Amahoro murabizi neza yuko Nyakubahwa Paul Kagame ajya kurahira byabereye mu iyi Stade Amahoro, kandi byari byitabiriwe n'abaturage benshi batandukanye, Abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga bose bari baje mu iyi stade. Ni stade yakira abantu benshi cyane, ni stade iteguye ku buryo bushimishije, stade inezeza abatari bakeya, buri umwe wese ujya kuyireberamo umupira rwose aba yafashijwe nta na kimwe cyamucitse mu mukino. Ni stade rwose iremye ku buryo bushimishije. Muvandimwe, uracyari kuri Mansa Musa TV, kanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi bya buri munsi. Nimba koko kuri stade, reka duhure muri comment. Ni stade ikomeje kuvugisha abatari bakeya amagambo uko bwije n'uko bukeye, umunsi ku wundi, amanywa ndetse nijoro. Stade twubakiwe n'umukuru w'igihugu Nyakubahwa Paul Kagame. Iki ngiki ni igikorwa ashimirwa na buri umwe wese kubera yuko natwe yatuzamuye mu ntera. Rayon Sports, APR FC n'andi makipe yose akomeye hano mu Kiyovu nka za Musanze, Polisi, match zazo zisigaye zikunda kubera mu iyi Stade Amahoro, stade rwose yavuguruwe kandi mu gihe gitoya ikubakwa neza, stade rwose iri muri stade Nyakubahwa Paul Kagame yagiye gutorwa amaze kuyuzuza, avuga yuko nyuma y'iyi stade azubaka ibindi bikorwa remezo bizanezeza Abanyarwanda, bizaza ari byiza cyane, bizasigara mu mitwe y'abantu kurusha ino stade. Amahoro, stade iherereye mu mujyi wa Kigali. Komeza ugire umunsi mwiza, ugire n'umwaka mushya muhire wa 2025.